Ni uburyo mbega bwo guhinga ibigori. Ese ninde watubwira uburyo duhinga ibigori? Eh? Ibigori tubitera ku mirongo, kandi nanone tukagenda tubitandukanya kugira ngo tutabicucika, kugira ngo umusaruro wacu utazagenza ute? Utazaba muke. Siko bimeze? Ntihagira utubwira rero umwanya dusiga hagati y'ikigori n'ikindi? Ati 40. Undi wamwunganira? Ati 30. Undi wamwunganira? Usangire ijambo. 50. Ahubwo nabyumvise mbega uriya 50 kuri kangahe? Kuri 75. Icyo gihe rero dutera dute imbuto yacu? Dutera imbuto zingahe mu mwobo? Ebyiri. Undi wadufasha nanone? Cyangwa eshatu. Igituma duteramo imbuto ebyiri cyangwa eshatu, ese ko tuba tuteyemo byinshi kandi tugomba gukenamo ibigori bikeya, ninde waduha ubusobanuro butuma bwatwereka impamvu dutera ibigori bitatu mu mwobo? Ehe, mumuhe amashyi. Duteganya yuko igihe ikigori niyo kitapfa, iyo ikigori kizamutse kigeze hejuru, birashoboka yuko cya kigori gishobora kuba cyagira impanuka, kikagira ikintu kicyangiza. Ni nayo mpamvu rero buri muhinzi aba agomba gusura umurima we byibuze buri cyumweru, akajya mu murima we, akajya kwitegereza, akareba yuko za mbuto yateye zimeze neza. Kandi imbuto ziba zimeze neza, mbese ziba zimeze zitera, ziba zitoshye, ikindi ziba zibyibushye. Ibyo ndabyemera, ni mwungane Mari. Ziba zitoshye, zibyibushye, ibyo birumvikana, ariko nanone hari ibindi. Oh, yego, imbuto iyo twazisuye tureba neza yuko urubuto rwakuze neza nk'uko yabivuze, ikindi yuko nta busembwa rufite. Iyo dusanze za mbuto eshatu zacu ziri mu murima zarakuze, tureba za zindi zifite ubusembwa tukazivanamo, tugasigamo za mbuto ebyiri. Kandi nanone tuba dukwiye nanone kugenzura, tukareba niba za mbuto zacu zimaze tutaragera hejuru gatoya. Ninde watubwira uburyo ki tubasha gufumbira za mbuto zacu? Twabonye yuko iyo tugiye hariya mu maguriro tuba dukeneye ibigori byiza, tukaba dukeneye nanone n'inyongeramusaruro. Dufumbira dute bya bigori byacu twamaze kubikurikirana kugira ngo bizagire umusaruro mwiza? Aha, arakoze cyane. Ducukura ikinogo, ubwo twabanje twateye, tugashyiramo ka gafumbire, ariko noneho nyuma y'iminsi ikigori gifite amababi angahe? Amababi atandatu. Tukaba twitegura gushyiraho indi fumbire yihe? Yitwa iyihe? Ati NPK. Ni byiza yuko nanone tugenda twunganirana. Icyo gihe rero nibwo dutangira gushyiraho ifumbire tubagara kugira ngo ikigori cyacu kigenze gite? Gikure neza. Buriya ariya amafumbire dukoresha aba atandukanye mu myunyu. Hari imyunyu ituma bibyibuha, hakaba n'imyunyu nanone ituma bigenza bite? Kubyibuha ni ugutoha, ikigori kikamera neza cyane. Aha, ubwo ndumva turangije mbega ibyo ari byo byose gahunda y'igihingwa cy'ibigori, twaba tugeze nanone ku byerekeranye n'ibishyimbo.